Shalom, Kristu Yesu akuzwe. Turi kuwa gatatu tariki ya 31 ukwezi kwa gatatu 2021, uwa gatatu mutagatifu, aho dukomeje kuzirikana kububabare bwa Nyagasani. Uyu munsi kandi turasoza ukwezi kwa gatatu, ukwezi Kiliziya ikunda guharira mutagatifu Yozefu. Ubwo turangije ukwezi, buri wese yisuzume arebe uko yabayeho, ariko kandi anabe impamvu y'ubuzima bushya, maze iminsi iri imbere izabe myiza kurenza iyahise. Nifurije buri wese amahirwe. Turazirikana kandi abatagatifu Amosi, Barbina, Benjamin na Renovati. Abizihiza abazina babo, mbifurije umunsi mwiza. Isomo rya mbere turayisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi, umutwe wa 50, umurongo wa 4 kugeza ku wa 9. Nyagasani Uhoraho yampaye ururimi, ambwira icyo mvuga kugira ngo menye kuramira uwarushye. Buri gitondo arankangura akanyigisha gutega amatwi nk'abigishwa. Nyagasani yaciye bugufi. Ntabwo tujya dutekereza ubuhangange bwe ngo twibaze ko twebwe ataradukeneye cyane ku buryo twitaho bene aka kageni, ariko urukundo iteka rushakisha inzira niza abandi batabona rwo rurazibona. Niyo mpamvu uyu mugaragu Uhoraho aca bugufi agatega amatwi ndetse akemera no kubabara. Ati, nategeye umugongo abankubitaga, imisaya yanjye nyitegeza abamfuraga ubwanwa, uruhanga rwanjye sinaruhisha abantukaga banshira mu maso. Muvandimwe, iyo utarababara kubera inkuru nziza buryo ubutaratangira kuyibaho, nta na rimwe ushobora gukurikira Kristu ngo ubure ibigeragezo. Uzabona ibigeragezo mu kazi kawe, uzabona ibigeragezo mu butumwa bwawe, uzabona ibigeragezo mu muryango wawe, yewe aho uri hose uzahabona ibigeragezo. Ariko ibyo byose ntibizabuza umugambi w'Imana gusohora. Niyo mpamvu Izayi yavuga ati, cyakora Uhoraho Nyagasani Uhoraho arantabara, agatuma ibitutsi bitanca intege. Uruhanga rwanjye ndarukomeza nkibuye kandi nzi ko ntazakorwa n'ikimwaro. Muvandimwe, reka nkubwire inkuru nziza, uwizera ntakorwa n'isoni. Uko byagenda kose, hari n'igihe ubona byarangiye, ubona byagucikiyeho, ariko muri byacitse Nyagasani ukabona aratungutse, ni ukuri akongera agatangira ngo n'inyuma ya zeru Nyagasani arakora. Mureke rero tumwirekurire kandi tumwemerere, tumuha ubugingo bwacu n'ubuzima bwacu, abuyoborana ubwenge, kandi byose arabizi ndetse arabisumba. Umwizera ntazakorwa n'ikimwaro. None se kundengano ari hafi, ninde watinyuka kumburanya? Naze tujyane imbere y'umucamanza, ninde uzanshinja mu rubanza? Ngaho nigaragaze maze anyegere. Nibyo rwose, Nyagasani Uhoraho arantabara, ninde rero wanshinja icyaha? Niba Imana iri mu ruhande rwacu, niki cyaduhangara? Na Sekibi azagusaba yene nk'uko yasabye Yobu, ariko uhumure kuko imbaraga za Sekibi zaratsinzwe. Hari igihe itubeshya ko yatsinze, ariko burya ijambo rya nyuma ni ry'Imana. Muvandimwe rero komeza wizere, nubwo waba uri mu bigeragezo bikomeye, humura, Nyagasani ari hafi kandi igihe cye nta kizakubuza kukugeraho. Turazirikana kandi Zaburi ya 68:8, Mana yanjye wowe nyiri ubuntu budashira undengere kuko ari wowe nkesha agakiza. Iyo umuntu arebye ibibera muri iyi si aravuga ati, Nyagasani bizagenda bite? Ariko hari uko bizagenda kuko Imana ihari. Humura rero, Nyagasani niwe gakiza kawe, niwe rutare rwawe.
Ivanjiri turayisanga muri Matayo umutwe wa 26 umurongo wa 14 kugeza kuri 25. Muri icyo gihe umwe muri ba 12 witwaga Yuda Isikariyoti asanga abatware bahereza bitambaro babwira ati murampiki nanjye nkamubagabiza. Bamubarira ibiceri 30 bya feza kuva icyo gihe atangira gushaka uburyo buboneye bwo kumutanga. Bavandimwe, iby’isi biduhuma amaso. Yuda yabanye na Yesu. Yesu yari yaramukunze amuhitamo. Amugira umwe muri ba 12 inkoramutima ze. Ntacyo Yuda atabwiwe, ntacyo ateretswe, ntacyo atabonye. Ariko kuko akunda amafaranga, agiye kugambanira umwana w'Imana. Ese wowe aho ntiwaba ukunda amafaranga ku buryo bituma hari ibyaha ukora? Ibyaha byinshi bituruka ku mafaranga. Umuntu akakubwira ati turyamane ndaguha amafaranga. Umuntu akakubwira ati twica umuntu ndaguha amafaranga. Umuntu akakubwira ati tugambanire runaka ndaguha amafaranga. Umuntu akakubwira ati nzaguha akazi mpa amafaranga. Umuntu akakubwira ati twanga kanaka nzaguha amafaranga. Amafaranga, amafaranga akaba amafaranga. Bavandimwe rero kenshi tugura urupfu rwacu. Burya iyo ugiye mu kabari ukanywa ugasinda waguze urupfu rw'ubusinzi. Iyo ugiye mu buraya waguze urupfu rw'ubusambanyi. Iyo ugiye mu kwica waguze urupfu rwo kwica. Rero reka dusabe Nyagasani aturinde irari rikabije ry'amafaranga. Imana duhaye ayo mafaranga ngo tuyakoreshe dukora ibyiza twitagatifuza. Ariko akenshi aya mafaranga duteranya n'abavandimwe akaduteranya n'Imana akaduteranya natwe ubwacu. Kuko guhora urarikiye amafaranga nawe bituma udasinzira. Hari abantu benshi bafite imitungo ariko badafite amahoro. Kuko imitungo yabo bayigize Imana. Kandi ikintu cyose ushimbuje Imana nticyaguha amahoro. Umunsi wa mbere rero wo kurya imigati idasembuye abigishwa baza kubaza Yesu bati aho ushaka ko tugutegurira ibyo kurya Pasika nihe? Ati nimujye mu murwa kwa kanaka mumubwire muti umwigisha agutumyeho ugiye cyanjye kiregereje ndashaka kurira Pasika iwawe ndi kumwe n'abigishwa banjye. Ivanjiri ndayikunda kuko Yesu ntago avuga ngo mujye kwa kanaka izina runaka avuga ngo mujye kwa kanaka. Nawe muvandimwe ubyemeye Yesu yaza kurira Pasika iwawe. Tubyemeye Yesu yaza maze ingoma y'Imana igatangira mu buzima bwacu. Muvandimwe ahari kanaka hashyira izina ryawe maze wemerere Yesu aze kurira Pasika iwawe akubere Pasika akubere urumuri akubere ubuzima. Abigishwa rero bakoze ibyo Yesu yababwiye. Hanyuma bugorobye Yesu ajya ku meza hamwe na ba 12 na Yuda bari kumwe. Kandi Yuda muzi aho yavuye. Hari igihe kenshi tuba twicaranye n'abantu batubwira ko badukunda ariko mu by'ukuri bikunda cyangwa se bafite izindi nyungu. Burya abantu bose bavuga ko bagukunda siko baba bagukunda. Gusa Imana yo ifite umugambi. Kandi Yesu Kristo ntabwo azahagarara gukunda kubera ko Yuda yamuhemukiye. Oya, azakomeza akunde. Niyo mpamvu agiye no kumuha amahirwe ya nyuma ngo basangire. Igero bafungura aravuga ati ndababwira ukuri umwe muri mwe agiye kungambanira. Kuki Yuda atumvise koko? Kuki Yuda atisubiyeho koko? Kuki Yuda ataretse inzira mbize koko? Muvandimwe, ese none nawe waba umeze nka Yuda? Ukaba wumva ijambo ry'Imana ukarisunika ukabona icyaha cyawe ukakigumamo ukanga ukakibandararaho nkuko Yuda yumvise ibyo Yesu avuga abirengaho akomeza inzira ze z'ikibi. Harya abantu banangira pe abantu bakanangira umuntu akamenya icyiza ariko akakigumaho kuzageza ashiramo mwuka agapfana icyaha. Muvandimwe ni ukuri ndagusabye ngo niwumve ijambo ry'Imana ntunangire umutima wawe. Gitangaje rero
Yesu yabahaye n'ibimenyetso. Byarababaje abigishwa baravuga ati si nyagasani umwe umwe ati yaba ari nge. Arabasubiza ati uwo duhurije intoki kumbehe niwe ngiye kuba niwe ugiye kungambanira. Koko umwana w'umuntu aragiye nkuko ijyanditswe bimuvuga ariko rero hagowe uwo muntu wemeye kugambanira umwana w'umuntu icyari kuba cyiza nuko uwo muntu abataravutse. Yuda umugambanyi nawe amubaza ati aho ntiyaba ari ge mwigisha Yesu turabyivugiye ngaho Yesu amubwiye byose muvandimwe ahuri Yuda muri wowe isubireho ibyo nkubwiranye ndabyibwira nyagasani nange mpe kwisubiraho aho ngaragara nk'umugambanyi urukundo rwawe aho mba mu kinyoma mbizi neza aho umbwira sinumve ijambo ryawe nkaryirengagiza bavandimwe mureke dusabe nyagasani ahindura imitima yacu ariko tunamwemerere nyine ko tugiye gutangira ubuzima bushya wigundira kuba Yuda saba Yesu agukize maze nawe uwo mwana w'Imana akwiyereke aguha amahoro aguha umugisha urakabaho.